uburwayi bwa bipolar n'indwara yo mu mutwe irangwa n'ibihe byihindagurika rikabije by'amarangamutima bikagira ingaruka ku mitekerereze imyitwarire ndetse n'imyifatire y'umuntu haramo kabiri akomeye y'indwara bipolar 1 ndetse n'uburwayi bwa bipolar 2 byose turagenda dusobanukirwa ibyo ari byo cyane cyane tunyuze mu bimenyetso by'indwara ndabasuje kandi bayikaze iki ni ikiganiro psychology for better life ni mu gace kandi kacyo tubagezaho byinshi ku ndwara zitandukanye zo mu mutwe ndetse n'ibindi bijyanye nabyo n'umutwe wa none tugiye kubagezaho byinshi ku byo wamenya ku ndwara yo mu mutwe izwi nka bipolar disorder yewe kusanyirije kandi ugiye kubibagezaho ndi muhire psychologist bayikaze kuko nari mbibabwiye haruguru bipolar cyangwa se uburwayi burimo amoko abiri bipolar 1 irangwa n'ibihe bikomeye cyane byo kuba mu bihe bya mania imani yayo irangwa no kugira ibyishimo bidasanzwe bikunze gukurikirwa n'ibihe by'agahinda gakabije ibizwi nka depression naho bipolar 2 mbese bwa bwoko bundi bwa bipolar ariyo bipolar 2 nyine iyo irangwa n'imimerere ya hypomania nkuko twabivuze haruguru hari mania irangwa n'ibyishimo byinshi bidasanzwe hanyuma iyi bipolar 2 yo irangwa nyine n'iyi hypomania aho umuntu agira ibyishimo bikeye mbese nyine twavuga ko ari ka mania gakeya nyine ariko nyine ibi byishimo biba bidasanzwe ariko nanone hari undi mwihariko w'ubundi bwoko bw'uburwayi bufitanye isano n'iyi bipolar disorder buzwi nka psychosomatic disorder iyo irangwa n'impinduka z'amarangamutima zidakabije cyane ugereranyije nyine na bipolar twavugaga haruguru mu moko yayo uko ari abiri nk'uko twari tubibonye umuntu ufite iyi psychosomatic disorder we agira ibyishimo bihinduranya n'akababaro ariko bidakabije cyane mbese ku buryo utabasha kubona ko nyine uno muntu afite ikibazo mu Rwanda nta bushakashatsi bwinshi buhari kuri ino ndwara ariko dukurikije ubushakashatsi bwakozwe hirya no hino nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bibarwa ko hafi ya kane n'ibice bine by'abakuru bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagira uburwayi bwa bipolar mu buzima bwabo kandi usanga impamvu nyamukuru iyi ndwara iturukaho ari uruhererekane mu miryango nubwo hari izindi mpamvu zitandukanye zirimo ibibazo byihariye by'ubwonko n'iby'umuntu akuriramo mbese acamo mu mikurire ye kuva mu bwana kugeza kuzo imiti itandukanye ishobora gukoreshwa ndetse yewe n'ibiganiro kuvura iyi ndwara ariko kandi hari ubundi buryo bushobora gukoreshwa buzwi nka electroconvulsive therapy mu gihe ibimenyetso bikabije cyane reka turebere hamwe ibimenyetso by'indwara ya bipolar kugira ngo urusheho kuyumva neza abantu bafite indwara bahura n'impinduka zidasanzwe mu marangamutima yabo zirimo guca mu bihe by'agahinda gakabije ndetse hakazamo ibindi bihe byo kuba mu bihe bya mania nyine ya yindi twabonye irangwa n'ibyishimo bidasanzwe bikagaragarira mu myitwarire itandukanye idasanzwe umuntu aba afite nk'uko turi buze kubibona iyo myitwarire nyine niyo igaragaza ibyishimo bidasanzwe umuntu aba afite ibimenyetso n'imiterere y'iyi ndwara bitandukana bitewe n'ubwoko bwa bipolar umuntu afite nk'uko twabibonye haruguru uko twabibonye bipolar 1 abantu bafite bipolar 1 baba bagize byibura igihe kimwe cya mani nyine bya bihe by'ibyishimo bidasanzwe mu buzima bwabo ndetse hafi ya bose banahura n'ibyiciro bikomeye cyane by'agahinda gakabije ni mu gihe bipolar 2 yo abantu bayifite bo bagira byibura igihe kimwe cya hypomania nyine kamani agaki cyangwa se nyine bya bindi bigaragaza ibyishimo bidasanzwe ariko mu buryo bworoheje ndetse n'ibindi bihe byoroheje by'agahinda gakabije kugira ngo urusheho gusobanukirwa neza ibimenyetso bigaragaza mania cyangwa se hypomania nka cya gice nyine kigaragaza ibyishimo bidasanzwe hari ibimenyetso by'umuntu uri muri mani cyangwa se nyine hypomania angaha umuntu uri muri mania cyangwa se hypomania ayobywa cyane n'ibintu byoroheje ndeni umuntu ntaba akeneye gusinzira arangwa kandi no kuba mu marangamutima akomeye cyane mbese kwishima birenze urugero arangwa no kwiyemera cyane cyangwa se nyine kugira imyitwarire idasanzwe mbese idakwiye irimo no kwirarira cyane
murangwa kandi no gukora ibikorwa birimo ingaruka mbi cyane mu buzima bwe bwa buri munsi, nko gukina imikino y'amahirwe kugeza aho amarutwe cyangwa se nyine gusesagura cyane. Umuntu kandi uri muri mania cyangwa se hypomania agira kwifuza cyane iby'imibonano mpuzabitsina ndetse akaba yanabikora mu buryo budasanzwe. Uyu kandi arangwa n'uburakari bukabije mu bintu bimwe na bimwe mu buzima bwe. Arangwa kandi no guhora afite ingufu nyinshi akumva ashaka gukora cyane ubutaruhuka. Umuntu uri muri mania kandi arangwa no kuvuga cyane kandi nta bwitonzi abishyiramo cyangwa se nyine kuvuga yihuta cyane. Bene uyu muntu kandi arangwa no gutekereza ibintu byihuta cyane, aha ndavuga ku kintu akakivaka akajya gukindi akakivaka akajya gukindi gutyo gutyo nyine mu buryo budasanzwe. Ibihe bya mania bimara byibura iminsi irindwi. Hypomania nayo igaragaza ibimenyetso bimwe nk'ibya mania ariko nta kibazo gikomeye mu mikorere y'umuntu kandi nyine nta n'ibimenyetso by'uburwayi bweruye bwo mu mutwe, ibizwi nka psychotic symptoms biba bihari. Mbese uno muntu aba ari umuntu usanzwe ukora nta kibazo buri kimwe cyose kiri ku murongo ariko akagenda agaragaza bimwe muri bya bimenyetso twari tuvuze haruguru bya mania. Ikanono turebere hamwe ibimenyetso biranga agahinda gakabije ku muntu ufite bipolar disorder. Mu gihe umuntu ari mu bihe by'agahinda gakabije nyine kuri wa muntu urwaye bipolar disorder ashobora kugaragaza ibi bimenyetso. Ubwo bishatse kuvuga ko mu gihe cyagiye cyo kugira ibyishimo bidasanzwe bigaragazwa na bya bimenyetso twari tuvuze haruguru, y'ibyo bihe birangiye hakurikiraho ibihe byo kubabara cyane mbese byo kugira agahinda gakabije. Bimwe mu bimenyetso rero biranga ibi bihe by'agahinda gakabije no gukomeza kurira cyane nta mpamvu cyangwa se nyine kumara igihe kinini ufite agahinda, harimo kandi gukenera ibitotsi byinshi cyangwa se nyine ukabibura. Angana ni mu gihe muri bya bihe by'ibyishimo bidasanzwe mbere uyu muntu we aba yumva rwose atasinzira ahubwo yahora yikorera ibintu bye gukarinda buke. Iyo rero ageze mu bihe by'agahinda gakabije akenera gusinzira cyane mbese aba afite ibitotsi byinshi cyangwa se nyine akaba yanabibura kandi abyifuza, harimo kandi kunanirwa kugenzura amarangamutima ndetse no gufata ibyemezo, harimo kurangiza imirimo wumva urushye cyane, harimo gutakaza ibyishimo ku bintu bisanzwe nk'ibyo wari usanzwe ukunda, harimo kandi kuba uyu muntu yagira imitekerereze yo kwiyahura cyangwa se nyine kwangiza ubuzima bwe. Abantu bari muri iki gihe cy'agahinda gakabije bashobora kandi kugaragaza ibibazo byo kutabasha kwibuka, ubushobozi bwo kwibanda ku kintu bukaba bwagabanuka ndetse no gufata ibyemezo bikagorana. Ibyo ngibyo rero bikaba byabagiraho ingaruka cyane mu buzima bwabo bwa buri munsi. Reka turebere hamwe ibyago umuntu ufite uburwayi ashobora kugira, mbese iby'ubu burwayi bushobora gutera. Ni uburwayi nyine bwa bipolar turi kuvugaho. Nubwo nta muti uhari wabugenewe mu gukiza burundu uburwayi bwa bipolar, iyo umuntu avuwe neza ibimenyetso abagaragaza ashobora kugabanya ibimenyetso nyine bibi ndetse no kubigenzura mu buryo bworoshye cyane. Niba utavuwe rero, bipolar ishobora gutera ingaruka nyinshi zirimo ibibazo mu ishuri ndetse no ku kazi, zirimo kandi kwishora mu biyobyabwenge cyangwa se nyine kunywa inzoga nyinshi, zirimo kandi ibibazo by'ubukungu cyangwa se nyine by'amategeko nko gufungwa kubera bya bimenyetso twabonye haruguru, nko kwishora mu biyobyabwenge, kwishora mu mikino y'amahirwe cyangwa se nyine kujya mu busambanyi cyane. Ahangaha amafaranga ashobora kuhatikirira cyane, ukaba wagira ibibazo by'ubukungu cyangwa se nyine iby'amategeko. Harimo kandi guhura n'ibimenyetso bikomeye kurushaho nk'ibyo kwiyahura ndetse no guta ubwenge ku buryo bukabije. Hazamo kandi ibibazo byo mu mubano n'abandi, harimo n'ibibazo byo mu muryango. Hazamo kandi guhura n'ibihe bikomeye cyane by'uburwayi bwo mu mutwe bibunzwe nka psychosis. Ahangaha ni hahandi nyine hashobora kuzamo no guta ubwenge burundu umuntu akaba yakwiruka ku musozi. Nimugana ku musozo, iki ni ikiganiro kibafasha gusobanukirwa uburwayi bwa bipolar, ibimenyetso byabwo ndetse n'ingaruka zabwo ku buzima bwa buri munsi, kugira ngo rero uwa urwaye abashe kubona imiti ikwiye ndetse no kugabanya ibibazo bishobora kuvuka cyangwa se guterwa n'indwara. Ni ngombwa kugana abaganga bashinzwe kwita ku buzima bwo mu mutwe kugira ngo barusheho gufasha mbene uyu muntu. Ahariho hose ushobora kubabona, haba mu bitaro bya leta cyangwa se ibyigenga. Ndabibuza ko tubahuza n'inzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'imibanire. Ubaye ubikeneye watwandikira unyuze kuri adresse tuba twatanze aho umunsi, ubundi tukagufasha.
kinyi kiganiro Psychology for Better Life twareberaga hamwe uburwayi bwa bipolar. Niba wagikunze kula like na subscribe kandi kugira ngo tujye tubana mu byo tubategurira ndetse ujye uhita ubibona tukibishyiraho. Hanyuma ushobora kutwandikira igitekerezo, ikibazo cyangwa se inyunganizi unyuze muri comment, naho tuzaganira. Udufashe kandi gusangiza abandi kugira ngo bigere kuri benshi ndetse dukomeze no kwaguka. Naho ubutaha ikindi kiganiro yawe bukusanyije kandi wabibagezagaho, nari Muhire Psychologist. Ciao ciao.